ubuzima bwa buri munsi usanga bashakanye bibanda cyane ku mirimo inshingano z'umuryango n'ibindi bibareba bakibagirwa kwitaho ku giti cyabo ndetse no kwita ku mibanire yabo nyamara kwita ku buzima bwabo bwite n'ubw'umubano wabo ni ingenzi cyane mu kubaka umubano ukomeye kandi uzira amakemwa ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro cyacu ruganze ikiganiro tubagezaho hano kuri M250 TV muri iki kiganiro tujye gusesengura icyo kwiyitaho cyangwa se self care nk'abashakanye cyangwa se nyina bakundana bataranashakana icyo bisobanuye akamaro kabyo ndetse n'uburyo abashakanye cyangwa se nyina bakundana batarashakana bashobora kubishyira mu bikorwa mu mibereho yabo ya buri munsi burya kwiyitaho ubwanyu n'umusingi w'urukundo rukomeye ndetse no gushyigikirana mu mibereho yanyu njyewe bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist bikers kwitaho nk'abakundana self care bisobanura ko bombi bagira uruhare mu bikorwa bigamije guteza imbere imibereho myiza y'umubiri y'ubwonko ndetse n'iy'umutima iyo buri wese mu bakundana yitaho bituma n'ububano ugera ku rwego rwiza ibi ngibi bituma mwembi mugira ubushobozi bwo gushyigikirana kwihanganira ibibazo muhura nabyo ndetse no kuganira neza ku bibazo byanyu hari inyungu zitandukanye ziva mu kwitaho nk'abakundana inyungu ya mbere ni umubano mwiza kwita ku buzima bwa buri umwe bigabanya umunaniro bigatuma mwungurana ibitekerezo mu buryo bwiza ndetse no gukemura amakimbirane neza kongera kwiyumvanamo nako n'akandi kamaro iyo umwe yita ku buzima bwe arushaho kumva ko afashwe neza kandi bigatuma abakundana nyine bagira umubano urimo kwizerana ndetse no guhana agaciro kongera umutuzo n'urukundo nabyo ni ibintu by'ingenzi na kandi kamaro gaturuka mu kwitaho nk'abakundana bituma buri wese yiyumva afashijwe agaciro mugenzi we bikongera umunezero n'ubwumvikane mu mubano wanyu ushobora kuba wibajije utese noneho ni gute twatangira kwitaho nk'abakundana gusabana ndetse no kuganira n'inzira nziza yo kwitaho kugira ngo mwumve buri umwe wese hanyuma munahurize hamwe mwembi mukwiye kubanza kuganira ku kamaro ko kwitaho n'uko mwabishyira mu bikorwa buri umwe rero yagombye gutanga ibitekerezo bye ndetse no kumva iby'undi akeneye mu kwitaho kugenerana igihe ni ikintu kindi cy'ingenzi ugomba guhitamo igihe cyihariye buri cyumweru cyo kwitaho yaba ari ukwisanzura kwa buri umwe cyangwa se nyine gukora ibikorwa by'umuryango mbese n'ibyo muhuriyemo byose ibi bikorwa bishobora kuba nk'imyitozo ngororamubiri guhanga udushya kwicara hamwe mukaganira ndetse n'ibindi kuba umuterankunga w'ukunda nacyo ni ikintu cy'ingenzi ushyigikirane cyane mu bikorwa byo kongera imibereho myiza ya buri umwe iyo umwe akunda gukora yoga n'agakunda gusoma cyangwa se kwandika ibitabo cyangwa se nyine gukora siporo buri wese yagombye guhunda umwanya mu gukura kwe cyangwa se mu gukuza icyo akunda gukora ibirori byanyu byihariye nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyabafasha mu kwiyitaho mwembi ugomba gushyiraho gahunda n'imigenzo ibahuza nk'abashakanye nko gutembera buri joro kujyana mu rugendo mu mpera z'icyumweru cyangwa se ukwezi cyangwa se nyine gutegura amafunguro hamwe ibi byose ibi bikorwa bibafasha cyane kongera ubusabane ndetse no gukomeza urukundo rwanyu kwitekerezaho ndetse no gukomeza kubaka urukundo ni ikindi kintu cy'ingenzi mushobora gukora nk'abakundana ubundi mukimakaza umuco wo kwitaho mugomba kwinjiza mu buzima bwanyu imyitozo yo kwitekerezaho ndetse no kwishimira ndetse no gushimiraho buri wese ageze musobanurirane uko mwarushaho gukundana ndetse no gushyigikirana mu buryo bufatika ndimugana ku musozo kwiyitaho nk'abakundana mwaba mwarashakanye cyangwa se mutaranashakana ntago bigamije gusa imibereho myiza ya buri munsi ahubwo bigamije no kubaka umubano mwiza wuzuye urukundo n'ubushake bwo gutera imbere hamwe mugomba gushyira imbere kwiyitaho
kugira ngo mugire ubushobozi bwo gushyigikirana ndetse no kuganira neza ku bibazo byose mwasanga mu mubano wanyu. Iyo mwitaho cyane nk'abakundana mubasha kugira umubano mwiza kandi mwubaka urukundo rufite umusingi ukomeye. Ukwiye rero kugenda urugendo rwo kwitaho mwembi maze urukundo rwanyu n'imibereho myiza bikarushaho gutera imbere, ubundi urukundo rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganza, ikiganiro mukurikirana hano kuri M250 TV. Niba wagikunze kura like, kora subscribe kandi butarayikora kugira ngo tujye tubana, hanyuma ujye uhita unabibona tukibishyiraho. Hanyuma ushobora kuduha igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikibazo cyangwa se icyo wumva twazaganiraho ubutaha muri comment. Ndabibutsa ko mbahuza n'inzobere mu baganga, yaba mu kwita ku buzima bwo mu mutwe cyangwa se ku mibanire. Ukeneye kugira uwo muvugana watwandikira, ubundi tukaguza nawe. Ushobora kuduhamagara nyine cyangwa se ukatwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi. Yakusanyirije ibi ngibi kandi wowe bagezagaho, ndi Muhire psychologist, naho utamukira ikiganiro.